MJ Challenge. Iracyari MJ Challenge Challenge. Narababwiye ngo umunsi ku wundi, uko wira undi ugacya, banger, banger after banger, another banger. Uyu munsi twabazaniye uyu musani mubona kuri stage, yamamaye ku izina rya Nsabi, bakaba bamwita Dogiteri Nsabi. Ni umukomediyani akaba n'umuhanzi. Reka turebe uburyo yinjira kuri stage, ubundi tubakubite imva n'imvano y'uyu musani umunsi ku wundi. Mukomere cyane. Ni amahoro, mumeze neza. Ariko ndi kubona musa neza cyane, nimwihe amashyi pe, amashyi menshi cyane cyane. Ndabizi benshi cyane mwiteze inkuru tugiye kuvuga kuri uyu musani Dr Nsabi. Wakwibaza ngo nute yabaye kizigenza, nute yabaye famous cyangwa se fame. Uyu musani yazamutse muri ubu buryo: yatangiye yigira umunyacyaro ndetse akoresha imvugo ya kinyacyaro. Gusa tutabitinzeho, uyu musani aturuka no mu karere kagaragara nk'aho kari kure y'umujyi. Uyu musani, iyo ni ingingo imwe yatumye agafata. Reka turebe aho yari yagiye gususurutsa abaturage ndetse baniga muri kimwe kubungabunga ibidukikije ndetse no kubirinda ba rutwitsi. Ni koko bikokora ni ibiki? Ngwino hano, banguka hano. Tutarajya kure, Bikokora ataraza, mbibutsa ko uyu musani ntabwo yazamutse wenyine, yazamukiye muri iriya team yari arimo n'abantu bo muri karitsiye z'iwabo, harimo ba Bijiyobija, abantu ba Bikokora ndetse n'abandi bantu bagaragaye kuri iriya televiziyo yabo bacisha kuri YouTube bita Irebero TV. Uyu musani yazamutse ari kumwe n'abandi bantu, ariko ingingo nyamukuru yatumye umusani azamuka akagera aha ngaha ni umusani bita Danny, ngira ngo muramuzi umusani bita Danny. Umusani bita Danizzo niwe wazamuye uyu musani Nsabi muri city, niwe muntu wamugejeje muri city, uriya musani bita Danizzo. Yawe, ngwino hano, ari kugushaka. Wera hwere gusa. Ariko ni kubera iki nguhamagara? Wayataye kabisa, ni ukuri buyatorereye. Turi kuhatinga ubu tuvugana rekodinze wabiki. Uyu musani yabaye kizigenza gutyo, none ubu ngubu ngira ngo muramubona muri private ukuntu umufana uba washagaraye. Ayandi makuru tuzagenda tuyabahereza. Bikokora, unywa urwagwa? Ntabwo kaheze hano. Tumaze kureba impano y'ubukomedi y'umusani, reka turebe ku ruhande rw'ubuhanzi. Reka ubanze wumve uburyo amanuka mu ndirimbo z'abandi ukagira ngo nize. Ngira ngo n'iki kiganiro ni aha ngaha tugihiniye cyo kuri uyu musani Nsabi. Daddy God, Daddy God, I thank you for your affection all along. You've been so, so close in every situation. Daddy God, Daddy God, you there move in every season. All along, you've been so, so close in every situation. No hesitation. Nina protection, ntabwo bw'ejo papa ko turi maso, no hesitation. Nina protection. Nta n'ubwoba bw'ejo, papa ko turi maso. Village.